Aha duhagaze turi mu kibaya cha Ela hagati yanjye ni soko na Ezeka umusozi uri hakubye ari amubona ni Ezeka iri kibaya cyose mureba ni kibaya cha Ela aka gace ni muri soko aha duhagaze muri Samuel wa mbere ibice 17 aha niho Dawudi yakubitiye umufilisitiya Goliyati amaze gufata ya mabuye 5 Yes, reka nshimire cyane mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyambaye TV. Nshimire buri umwe wese udukurikirana ari ku mugabane wa Afrika, bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari ku mugabane w'u Burayi, abari mu Rwanda, by'umwe ariko buri umwe wese ukoresha ururimi rw'Ikinyarwanda kuko nimwe akenshi dukorera izi nkuru, nimwe mudukurikirana cyane, nimwe muduha ibitekerezo. Tubabwire ngo turabakunda cyane iyo mudukurikira, natwe biradushimisha iyo mukurikirana amakuru yacu muyasangiza abagenzi banyu, natwe biradushimisha cyane. Ndagusaba rero utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe, uyikandeho nurangiza ukande no kunzogera byegeranye. Ndabizi neza bizajya bikorohera kubona amakuru yacu uri mu bambere. Kubunguru rero inkuru ngufitiye cyangwa se inkuru nakubwira ni inkuru iri kuvuga ku mukozi w'Imana, uyu nguyu ni intumwa y'Imana Apotre Dr. Gitwaza yaguze urusengero rw'agatangaza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uru rusengero rero ruhagaze akayabo ka miliyari 7. Mbere yuko nkubwira kuri urusengero Dr. Apotre Gitwaza yaguze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, urusengero rwiza cyane, urusengero ubona yuko ari urw'icyitegererezo, urusengero ubona yuko rujyanye na Vision 2020, n'urusengero ubona yuko rumeze neza cyane. Ndaje ndukwereke ndetse nkubwire nibiri kuvugwaho byose, amafaranga yaruguze, abo baruguze nabo, ndetse nkubwire n'ibindi biri kuvugwa kuri uru rusengero uyu mukozi w'Imana yaguze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbere yuko nkubwira ibi ngibi, ahangaha ndakubwira ku makuru nanone yari amaze iminsi avugwa kuri uyu mukozi w'Imana, aho yari amaze iminsi ari gutembera mu bihugu bitandukanye, ibihugu bifite amateka agaragara cyane mu gitabo cya Bibiliya. Ahangaha rero nk'uko uri kubireba muri iyi video, aha Gitwaza yari yagiye ahantu hafite amateka akomeye cyane mu gitabo cya Bibiliya, aho Dawidi ndetse na Goliyati barwaniye. Ahangaha rero Gitwaza yari yajyanye na bamwe mu bakristo basengera mu itorero rye rya Zion Temple, agenda abasobanurira, ababwira uko bivugwa muri Bibiliya ndetse akabihuza n'amateka yibereye kuri Terineza ahibere. Reka nkureke ubanze ukurikirana aka video, numara kugakurikirana ndaza nkubwira ku nzu uyu mukozi w'Imana yaguze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aha duhagaze turi mu kibaya cha Ela hagati yanjye ni soko na Ezeka, umusozi uri hakubye ari amubona ni Ezeka, iri kibaya cyose mureba ni kibaya cha Ela aka gace ni muri soko. Aha duhagaze muri Samuel wa mbere ibice 17. Aha niho Dawudi yakubitiye umufilisitiya Goliyati amaze gufata ya mabuye 5. Aya mabuye 5 ndizera ko mumuka nawe yafite. Reka hamwe twembi dukocore Goliyati w'ubuzima watubije amahoro. Goliyati turagusenya mu izina ya Yesu, habwa ubutsinzi bwawe. Amen. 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 Amen.
niyo kwa Samusoni hariya ni imana yamuhamagariye kuva kiri umwana muto hasi mu bibaya hari imirima y'imizabibu atagomba kurya inzabibu ndetse no kunywa vino yayo icyo gihe cyose yabashije kurwana ajya ahitwa Igaza ajya ahitwa Ashdod aho se yaragiye kurwanira agiye kurwana n'abafilisitiya ahitwa Timuna hanyuma hakuno yaho aha mureba mpagaze uyu mwanya nahitwa Ibet Shemesh ibijyanye na Samsoni urabisanga mu gitabo cy'abacamanza igice cyose cya 14:5-6 aha turi mu gitabo cya Samweli wa mbere ibice ni bitandatu aho isanduku ry'Imana ryarigize amezi arindwi mu gihugu cy'abafilisitiya muzi ko abafilisitiya hari imidugudu itanu hari Gaza hari Ashdod Ekron hakaba Gati ndetse hakaba n'igihugu cya Ekron muri ibyo bice ko ari bitanu byose abafilisitiya bari baranyaze isanduku ry'Imana baterwa n'indwara yandwara irabakubita bararwara imibiri yose hanyuma baza gusubiza yo ryasanduku ry'Imana bararizana baryoherezanya n'inze ebyiri ndetse ririho igare riteretseho iyo sanduku iyo baravuga ngo nifata inzira y'i Betishemeshi tuzamenya ko ari Imana nuko yanka zanke ebyiri zifata inzira y'i Betishemeshi ziraza no muri iki kibaya kiri hepfo kiriya kiba mureba niyo zankazaje aho ni mu murima wa Yoshua kuri cyo gitare ari gitare babashije gukoreraho ibitambo hanyuma isanduku yagaruka muri Israeli amahoro araza riza ku misozi niho barijyanye ahitwa Kiriyati Yarim ku misozi hakurya kure y'i Buyuda niho baje kuyijyana muri ya misozi ya kure cyane ya Kiriyati Yarim ryahagize imyaka 25 mu nzu ya Aminadabu munzi ya Aminadabu niho ryatinze kuzageza igihe ryahagurutse rijya Isiyoni rikiye kwa Obedi Edomu ryagize amezi atatu rijya Isiyoni kugeza uyu munsi isanduku ry'Imana ntituzi aho riri ariko mu gitabo cya Makabeya bavuga ko Yeremiya yaribitse ararihisha kugeza uyu munsi ariko Abisirayeli batekereza ko niba ku rusengero rwa gatatu ryasanduku rizongera kuboneka Imana ibaho umugisha yari inkuru y'i Betishemeshi amen nyuma yo gukurikirana rero urugendo rw'amateka Gitwaza yagiriye mu bihugu bitandukanye aho yagendaga asobanurira abakristo be kuko yagendaga yifata utu video agacisha ku mbuga nkoranyambaga agacisha ku bitangazamakuru bye afite hano mu Rwanda kuko afite radio ndetse na televiziyo byitwa Authentic Radio ndetse na Authentic TV niho yagendaga rero acisha izi video z'amateka ajyanye n'ibivugwa muri Bibiliya abantu benshi rero ndizera yuko mwabibonye nyuma rero yo kureba ku ka video no kureba uburyo Gitwaza yatembere muri ibyo bihugu bitandukanye agira ngo arusheho gukomeza gusobanurira abakristo be ibiri muri Bibiliya ndetse banahagere live barebe ukuntu bimeze ibivugwa ndetse babihuze n'ibiri kuri tele nyuma rero y'ibyo ngibyo Gitwaza rero ndakubwira yuko intumwa y'Imana Dr. Potre Gitwaza usanzwe ari umuyobozi mukuru w'itorero rya Zion Temple mu Rwanda no mu bindi bihugu bitandukanye yaguze urusengero rw'agatangaza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biravuga ko uru rusengero yarutanzeho akayabo kangana na miliyoni 8 z'amadolari uyashyize mu mafaranga y'u Rwanda ni agera kuri miliyari 7 n'urusengero rumeze neza cyane n'urusengero ruhenze nk'uko nawe uri kubyumva miliyoni 8 z'amadolari ntagara amafaranga makeya cyane uyashyize mu Munyarwanda ho ahita aba menshi cyane kuko agira kuri miliyari 7 Apotre Gitwaza muri iyi minsi nta kigaragara mu Rwanda cyane kuko akenshi akunze kuba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho asigaye akorera ivuga butumwa itorero rya Zion Temple rifite icyicaro gikuru mu Rwanda aho bita mu Gatenga biravuga ko icyicaro gikuru cy'iri torero gishobora guhita kijyanwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahubatse uru rusengero uyu mugabo yamaze kwibikaho yamaze kugura n'urusengero rwiza cyane ubona rufite inyubako zisamaje cyangwa se inyubako zitangaje inyubako z'agatangaza inyubako ubona ziri ahantu heza cyane uru rusengero rero ruherereye mu mujyi wa Dallas usanzwe rwari urw'umuvugabutumwa witwa Dr. Mike Mad Doc yarushakagamo agera kuri miliyoni 13 z'amadolari ya Amerika
gusa ariko Apotre Gitwaza yaruguze miliyoni 8 z'amadolari nkuko nabikubwiye zizishyurwa mu gihe cy'imyaka 5 nyuma yo kumusaba ko yabagabanyiriza uyu mugabo rero yashagamo miliyoni 13 z'amadolari ya Amerika ariko Dr. Gitwaza Apotre aratakamba aravuga ati muvandimwe nanjye nkora ivuga butumwa ndetse nawe wakoraga ivuga butumwa ngabanyiriza mbabarira aya mafaranga uyamgire makeya nibwo yaje kuyagabanya ayageza kuri miliyoni 8 z'amadolari ariko aya mafaranga Apotre Gitwaza nabwo yavuze ati rwose ni menshi cyane ntabwo nabasha kuyabona ahubwo nzaya kwishyura mu byiciro nzagendanye kwishyura gake gake kugeza yose ashizemo n'urusengero runini cyane nkuko bigaragara muri aya mafoto ruri mu kibanza kinini rufite parking nini rufite kandi icyumba cyo gusengeramo ibyumba by'inama icyumba cya biro icyumba cya televiziyo n'ibindi urumva ari gukorewe n'urusengero rudasanzwe n'urusengero utapfa kubona ahantu hatandukanye n'urusengero utapfa kubona hano mu Rwanda n'urusengero nyine ruri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukorewe muri kubona amafoto atandukanye harugaragaza urabona yuko rufite ibyumba byiza cyane rufite aho gusengera rufite aho gukorera inama rufite parking ruri ahantu mu biti hari amahumbezi urabona yuko rero n'urusengero rusa neza cyane Apotre Gitwaza yabwiye abakristo be mu cyumweru cyashize ko amaze kubwirwa na Dr. Modla Murdoch amafaranga yifuzaga kuri uru rusengero yahise atungurwa kuko yumvaga ari menshi cyane aravuga ati amafaranga ni menshi cyane ntabwo nayabona ahangaha rero yabwiraga abakristo be ari kubabwira uburyo ari ibintu byamugoye cyane se ari ibintu byamugoye kubyumva kugira ngo yiyumvishe yuko yabona amafaranga aguze uru rusengero yibitseho ruri muri Leta ya Dallas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Dr. Murdoch usanzwe ari n'umuvugabutumwa yabwiye Apotre Gitwaza ko Imana yamubwiye ko amuha urwo rusengero Gitwaza ahangaha yagize ati bamuhaye amafaranga miliyoni 13 z'amadolari ngira yarabimbwiye ngira ngo ni inkuba zinkubise mu matwi nagize ukwizera guke ariko nabisabiye imbabazi arambwira ati wowe ndumva iyi nzu Imana yambwiye ngo nyiguhe anshyira mu mutego arambwira ngo urampa ngahe ndananirwa natashye ntavuze anga rero yavugaga ubwo yaganiraga n'uyu mugabo washaka kumugurisha uru rusengero Gitwaza rero yarongeye ati namubwiye yo nshobora kumuha bwa mbere ariko sinayavuga hano kuko ateye isoni ariko nyuma ndabaza ngisha inama nandikira n'inshuti yanjye nti nakoze ishyano irambwira iti ntutinye Murdoch ni umubyeyi nyuma yo kubwira Dr. Gitwaza ko nta mafaranga afite yaje kubakuriraho miliyoni 5 uyu mugabo rero nyuma yuko Gitwaza avuze yuko nta mafaranga menshi afite kuko urumva yari yatinye kuvuga amafaranga bitewe nayo uyu mugabo yari yamubwiye yifuza kuri uru rusengero rwe Gitwaza yari yatinye kuvuga arabanza ajya kugisha inama abavandimwe n'izindi nshuti ze arazibwira ati hari urusengero bari kunyaka amafaranga ya naya ariko natinye kuvuga nyuma rero nibwo uyu nguyu Dr. Murdoch yavuze ati reka mbakurireho miliyoni 5 ubundi mumpe miliyoni 8 kuri miliyoni 13 yifuzaga kuri uru rusengero ubona yuko ari urusengero rwiza cyane ari urusengero rwiyubashye ari urusengero ubona yuko rujyanye na vizio ya 2020 urusengero rujyanye n'icyerekezo kabisa urabona yuko n'urusengero rumeze cyane rumeze neza cyane ku muntu urebe inyuma imbere urabona yuko umukristo uzajya asengera ahangaha kabisa azajya abasengera ahantu hiyubashye azajya abasengera ahantu hameze neza cyane
Dr. Apotre Gitwaza rero kwibutse yuko ari umwe mu bana none bafite insengero zitandukanye hano mu Rwanda afite uruzwi cyane afite hano mu Rwanda ni ururi mu Gatenga rwa Zion Temple hara mu Gatenga narwo iyo urugezemo cyangwa se iyo urugihageze nko ku cyumweru bahasengye nibwo ubibona neza cyane urusengero rwa ruparitse mu modoka menshi cyane meza ubona hari amave wita Range Rover ama BMW ubona yuko hasengera abantu bifashije hasengera abantu ubona bafite akantu bafite agaceri urumva rero kugura urunguru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bwanjye ndumva ntago ari ibintu byabananira cyane kuko ni abantu ubona biyubashye n'abantu ubona bafite agafaranga n'abantu ubona bamaze kugafata n'abantu ubona Imana yagiriye neza reka nshimire rero mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV tukugeza amakuru atandukanye amakuru y'ibyamamare abagezweho yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo amakuru twari tugufitiye rero kuri Dr. Apotre Gitwaza intumwa y'Imana umukozi w'Imana umwe mu bantu bazwi cyane hano mu Rwanda nayo ngayo reka tugushimire cyane wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu Ibyamamare TV nawe rero uri kudukurikirana na utarakora subscribe uyu ni umwanya mwiza cyane reba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe no ikandaho ugakanda no kunzogera byegeranye ndabizi neza ndizera ntashidikanya yuko uzajya uhita ubona amakuru tuba twaguteguriye amakuru tukugezaho buri munsi amakuru utasanga ahandi amakuru mashya amakuru abara update amakuru yacu nakagaruka rero reka ngushimire bye ciao ciao.